Nini se murabona mwebwe muzaguma muri ntuza kugeraja? Nise abagabo bibyanwa abagabo sinzi ngo babaye aho baturuka simbaze. Hano ni ihuriro ry'abagabo iwanje. Beti. Mama yirwe ngagukunda koko. Amabanga mfite yawe ni menshi. Ngambira kuni ibi bintu wabyereka buriya. Wambaye isume na dewe yambaye isume, turi mwese mwikuyemo wagiye ku musore. Mbwire ikintu mutakoze yagapfe. Sechiwi wey. Mbwira kuntu dewe atagutera umurengwe. Ako muri urumugome. Ndumugome. Ndumugome mbibitse nkaba ntarabivuze. Nukuru mu. Aho ubereye. Ndumugome ndabibitse sinabivuze urumva ndumugome. Wifata ngo bigende gute? Wifata iki koko? Uri umwana mubipe. Ubu ngubwo darazi ngo bara numuntu muzima ngo incuti biki. Ya France niyo mpamvu nkubwira ngo ugituza. Cyakoze ka ngiye iyo foto yisibe. Iyo foto yisibe? Ushako twumvikana foto yisibe? Icyo nkubwira nyine umugabo hano noneho yancanze pe. Bagira ngo iyi mipango turiho. Sinzi noneho sinzi cyo indi buze kugeraho. Toni uzi ko noneho yasaze. Yasarishijwe n'iki? Urabona bino bintu turimo turakora manya. We noneho yabigize seriye. Yabigize seriye kuko we ubwe yanyibwiye atumva. Niba uzi kugiye kujya uca inyuma. Uri kugenda uca inyuma. Nanjye ngiye kujya mbikorera icyo. Kandi urabizi ntago nshobora kubikora pe. Uriya n'umugabo nasezeranye nawe. Sinshobora kuba namuca inyuma mu buzima bwanjye. Ntago nabitekereza. Ariko we noneho yabigize seriye. Ku buryo. Reka nkwereke n'ifoto mushuti wanjye yanyoherereje. Ambwira ati mbabarira undebere none nk'umugabo wawe ibintu arimo. Ndakubwiye ngo njye nayirebye agahinda karanyije. Umugabo wawe ari serious. Okay, nyira icyo foto. Niko, ibi bintu. Ayayayayaya. Awe ndebere. What? Seriously? Betty, ibintu biri serie cyangwa ni joke ni imikino? Uyu ni Tony, numbaza aho bari ntago. Umukobwa se ni uwe? Iki gikobwa bakita Jolie ndabizi kuva na kera baba bari kumwe. Yitwa Jolie? Yego. Ngira ngo nawe urabona ko ari Tony bari kumwe mu buriri kandi iyi foto ntago ari ya kera ni ya vuba. Umva ibi bintu biri kumbabaza. Nakoze biriya byibuze ngo ngire ndebe ko hari icyo nageraho. Ndebe ko umugabo ashobora kugarura ubwenge. Agatekereza neza. Agasubiza ubwenge inyuma akumva ko akwiye kubaka urugo rwe neza. Ariko ndabona ibintu biri kwanga. Tony arimo ararengera. Ako Betty. Bangire. Bete. Reka amatwi neza, sibyo? Ibi bintu bizarangira. Kandi nta kitagira iherezo. Aka gahinda urimo, uyu mubabaro urimo uzarangira. Sibyo? Ariko. Bizarangira ndabyizeye. Bizarangira. Ariko. Byarangira wowe ufashe umwanzuro wa nyawe. Umaya amahirwe ya kabiri cyangwa se igihe ukamaye amahirwe. Niba Tony waramo amahirwe ya mbere bikanga njye wamaye ya kabiri. Njye naza. Amahirwe se ameze ate kandi wagira ngo tubikore gute? Njyewe naza nkagutetesha nkakugusha neza kandi ndarahira imbere yawe Betty, aka gahinda ufite kazarangira burundu. Ibintu byo kubabara mu mutima wawe byabishize. Njye umaye ayo mahirwe yo kukunda. Mama hirwe ngiye ngukunde gusa. Urebe ngo ndagukundwa kaza. Ndagutonesha ndagumva najya nkuguyaguya nakugusha neza ukishima. Betty, do you understand? Try to understand me. Nje ntabwo urukundo rwa nyarwo tutse mutima wanjye. No ibi tuni kukubabaza aza kubabaza ibihe byose. Nje mayo mahirwe ngukunde gusa. Please mbabarira rekeraho nakumvise. Garukira rekeraho. Cyakire dukundana urebe ukuntu nguru ukundo rwiza. Mu kazi uri gukora byakuzanye ntabwo icyo ngicyo kirimo. Mbabarira ndakwinginze. Betty. Kandi nta munsi nakuranize. Wazabaho mu buzima bwiza buzira umuze.
reka nkubwire ndimo ndanyura muri ibi byose ariko nizeye ko hanyuma bizarangira ariko nawe wimfatiranya n'iminsi no ibi bintu bya cyangwa umfatiranye n'ukomeze ibintu byazarangira ari ngiye gukunze yes come on wigira ikibazo Betty tuza Betty reba kunuri mwiza urashaka kuzapfana gahinda ko kubwiza bwawe bupfusa Salamas, imezibitese. Video, bawe ntago nicara. Ntago nicara. Kuberiki? Byagenze bitese ko mbona wa. Video, bashije kumirwa ndumva umujinya n'agahinda binyishungu kuri uyu munota. Umujinya se wiye. Mubwira ngo twikirange gere mfunguka ngo kubyumva. Indese. Watuza tuza tuza tuza. Byagenze bite? Niki kibazo gya rifufu? Reka nkubwire. Unatatizo gani? Wowe buri gihe Murenzi uramufata fata ukamworohereza ukibesha ngo nishuti yawe ariko Murenzi nako habi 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 namba gute nishuti yawe ikore ibintu nkabiri tatubwiye ikise Deo uribuka umva tuza buretse buretse kwanza ariko mbikubwire banza tuze buretse kugira ngo jinye ngira nicye kibazo gihari Deo ndikora nantu mbandi uzikura mu nyogo mushenze afite afite ifoto yacu twambuye bise cyaje duhagaze hano hanze Ngo? Ufuze? Murenzi. Eh. Cyage dusoka n'tujye fata akayaga hano hanze. Eh. Yara dufotoye. Ibyo urubise. Oya, oya, oya. Nako Murenzi yakora ya mafoto. Ubuse yafotoye. Nako yari. Yabagamije iki? Aya mafoto ntiyayakora. Reka, reka, reka. Murenzi. Murenzi, Murenzi nzi. Afite? Nako reka, reka, reka. Nako yabikora. Ibyo nibigwangayikije kandi naguhaye uburozi banga kumwica ibintu byose ngo nishuti yawe ariko hantu Murenzi wazakugeza do uzashaka kumwica bitagishobose fufu uri serious ibyo ibintu bikumbyara nibyo njewe ndanzanze ahagaze mu rugo ari gutekereza ibintu byinshi nazo ibintu bibereyemo ndambye se wa musore we akugeza uje mu kazi ndibukomeje watinze uri buri mu biki arangije anyira mu magambo menshi ariko urumva impamvu yavugaga nuko afite icyo yavugiragaho urumva arangije arambwiye ati wowe uzunyemeraho wowe ndagufite ubu ngumba ishaka nk'ibi bintu byeretse William urabona wowe na William wowe na Deo mutaramupfuye ndavuga se biki ngo urabona ngo ngukuna basanze ngije wundi muri hari bisimbira ibintu byinshi ashaka kunyaka nawe yari yafushe urumva ko yatubonanye atanyerekana iyo foto ngo burya bwose bonaje kubavugisha ko nabafotoye ndamwinginga nabyo yafotoye se arabyanga Wano none mutwindwe kukubisha sebyo uzokoshiga ishoboka cyose natamubonane wundi uri muri telefone yiwe mugira umuntu muri kumwe mu bana nawe iri afoto ayibikiki nkubwira ngo akwishamo ntubashe kubyumva de wakangutse ari wakangutse ukareka gusinzira kuko murenze kurusha ubwenge kure na kure murenze ko kwihishamo umva ngerekana icyendere byo nje kukubwira gusa ubu ngubu none ho murenze ubu cyane hika cyose nanjye ko ejo ndamuha umva murenze umva Murenzi ejo nzamwica. No, wimwica ko Murenzi afite ubwenge bwinshi cyane. Kandi njya nk'ikintu cy'ikigoryi ariko afite ubwenge. Genda gakeya. Kumva ko azi ko telefone yiwe irimo bira bintu. Murenzi yatangira yari gupfa. Yari gupfa. Ntibyagiye kumurira. Fo. Kandi gendere. Wowe umuryo sha ryoshye naza uko ushoboye kose ni ya wasinzwe. Kugira ubone ko noneho nanjye ntoroshye ejo uzazi. Mu gitondo. Urumva? Uzare ibintu nzamukorera ngenda muhamagara mu gitondaze nzabi wowe uretse wowe uzabuhari ibyo nzamukorera uretse uzareba sa mayerwe baskoni komeje byo narindigiyemo oya nawe urengera akudegera dengera ibiki none se wowe utarengera ho ari ikibazo ndurusaku rwawe ibyo bintu ntagomba kubimbariza mu munzu gaho kinga kugira ngo none amajwi atagumye gusa wowe nta ntoki ufite se kango kingireho ariko sereka nkubwire tone nkiyo wifashe nkaho kazana umukobwa hanga mu rugo bitu ubizi gahari ukamujyana mu cyumba kwira ubumva yuko ubwo ari ubugabo urabona narasaze urabona ndimbwa ntabwo ari byo mvuze ariko ariko urabizi iri yangegera ngo ribete ibintu yankoreye none se muri mwihangana uretse uzareba bizabera muri uru rugo nuguhongana from A to Z duhangana duhangana ariko z'ibintu yankoreye uza amafoto mpora mbona
mafuta ameze gute se eh nibigabo bari kuri piscine bari kumazi baryoshye sinakubwira mu mashyamba sinzi ngo bari hehe ni bari zamera neza n'ese ibyo ngibyo bingana no kuzana umukobwa ukamushyira mu gitanda beta namaze ibyo nkora no kugira ngo murishe umutima muriri bw'umugore oya Tony ntabwo birangiye narugushimira Kristo zabureba ahubwo ndacyakora nibindi cyangwa ndabyicuza noneho ngiyewe zajya nzana abagore babiri noneho umwe hano n'undi hano nashake na wazana abagabo batanu duhurira ngaha muri iyi nzu bintu bikimuka byara ubu n'ukuvuga ngo ngiye kuzajya ku gisimenti bose bamanure eh ntago mpazi se noneho n'uko korodoro wayisenye wari kuzajya ujya we uri yanzaho yamuraruye se kigabo kita n'uko nyine bifotoza ku buryo ntabamenya ariko mumenye niba namwica niba namugira ne simbizi Tony rero reka nkubwire ntandaro y'ibi ngibi urabizi uko ari wowe gira ngo urabizi uko ari wowe wabitangiye naramaze ngiye nawe twasezeranye ko buri muntu azajya yinjiza uwo ashaka asohora uwo ashaka hano ishaka izabera isibaniro noneho hano hagiye kuba mu ndiri y'ibi nta gufuha nta guhangana ntabyiki nuko birebesha amaso gusa undi umutima ukabyemba washaka ukameneka se tuvuge ko utazafata ni tuvuge ko n'umubonana n'undi muntu utazafuha yewe nse byaba bintwaye iki konkoze ishatwa byaba bintwaye iki n'ubwo uri boss wa ari ubwo gishiraho nibashake azaje azahinduke nk'ikibuga cy'umupira ibyo ntacyo bimbwiye ubundi sinyibonana nawe n'ese wewe ko nawe wirirwa mbizi ko wirirwa woga nge ntarebe imana cyo cyose wirirwa ubikoreye mwana agenda umugabo buriya nta nubwo niyo mpamvu nsigaye mbona nta ukigira undi apeti hano mu rugo ni imiserere wowe naguze ibyo uburiri mwana babaruceceke kubera mwebwe murara mugundagurana hasi hejuru abya nago bikureba ariko nanone ni urwo rugo mwubata ariko ntago bikureba niba ari byo ngiye sinzirirwa nshaka ndavuze ngo ziba wundi wakigurije wewe aba bagabo binjira mwanga utabareba kujye utajye umbwira abariwe akose boso ubu ngubu tuvugisha ukuri umuntu wenda kungana nkawe cyangwa kuruta ntari muranda buranguzanga ubusa uku kuboko kwanjye gufashe ntihayita kuvuna ngiye nibaza ubwenge ururutwe niba ruruhaza gusa nta bwenge ugira simbizi kujye utampamagara ngo umbwire ze murebe Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse akakanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamvu mujugunye mwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwicana twembi wihangane mwana wanjye nta kundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari butabyara ko ari we ngumba gusundirira mu masiko tutarajya kwa muganga ubwirwa n'iki niba ari ngiye cyane bari ufite ikibazo Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta muntu utabyara umuryango wacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite eh kirubate ndi muzima nubwo yena narabona umwanya wo gumera kuryo ariko icyo nkora cya mbere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turi bicyo gukora eh Tracy na Arno ubukwe bwa rugiye kuba none umwana abyivanzemo reka kunyina ifariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tracy na turako uyu mwana rekezo komedi zawe Naguhanye sera. Niba usubwenge tangira uvugishukuri. Vugishukuri iki ujyanye? Kuko nimara kuzana umujinya, nta kintu mutsobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute? Ese ko Robert ashaka umwana, byo biragenda bite? Tracy na Arno, ese ukwe burakorwa? Byo nabyo se biragenda gute? Kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV. Ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe. Manuka gato urahita uyibona ubu wa mbere. Muko yireba. Inyawiki. Siko mbona kwambika umwana pampu y'ikoforitse noneho. Iyo byara witeguye. Iyo menya series.